imusanze uyu mwarimu wiyahuye nyuma yo kuvugana n'umukobwa mu karere ka Musanze mu murenge wa Muko mu Muko abantu batahazi neza ejo twaturi kuvuga kuri kaminuza ya gisirikari yo muri Nyakinama iyo ujya kuri iyo kaminuza ubanza kunyura mu Muko aho hitwa mu Muko mu murenge rero wa Muko kagari ka Cyogo mu mudugudu wa Kabere mu Kabere ho Kabere ugiye mu Kabere byasaba ku devi ukajya hirya n'umwarimu wigisha mu ishuri ribanza rya Ecole Primaire ya Mugabo umurenge wa Nkotsi witwa Harerimana Pascal yasanze yimanitse akoresheje supanete supanete nayo ntiyacika kandi numva ko supanete ishobora gucika ikiri nzima ariko ntacyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Cyogo yitwa Umurungi Marie Grace yatangarije Kigali Today dukesha inkuru ko ayo makuru yamenyekanye mu gitondo cyo ku wa gatatu kuri uyu wa gatatu hanyuma uyu munyamabanga avuga ko nyakwigendera Harerimana wiyahuye yibanaga mu nzu wenyine akaba yaracumbikiwe n'uwitwa Jerome kugeza ubu ngubu nta makuru y'icyatumye umusore umwarimu yiyahura kuko uyu mukobwa batarabasha kumuvugisha ngo abasobanurire ibyo baganiraga icyatumye umusore wenda icyo yaba yaramubwiye akiyahura kuko baravuga bati yari yahamagawe n'umukobwa bakundana mbere y'uko yiyahura wari utuye i Rubavu amusaba ko yajya kumureba ngo kuko yari amaze kumusezeraho amubwira ko agiye kwiyahura urumva yabwiye umukobwa ati njye ngiye kwiyahura Kigali gusa ariko n'ejo hashize nabonye indi nkuru nuko tutabashije kuyivugaho nanone iyo umuntu wiyahuye kubera urukundo nanone ese urukundo abantu baracyarwiyahurira ko ese urukundo byo ni biracyabaho muri iyi vize turimo ndetse ubundi kera ho rwabagaho rwatuma abantu biyahura buriya kera atiristi ariko ubu ngubu ndetse bavenge wavuye iwabo ku munini oya ku rwa esero akagera ku munini icyo yacyuzuye mu ngofero urumva ko uwo muntu yagiye kureba ku munini I can bet ko batakomezanye ntabwo bakomezanye iyi urumva none ko atiyahuye ko atibutse n'urugendo rwose yakoze nta telefone zabagaho wageraga ku mukunzi wawe wayabaguritse wabajije nk'abantu nka so wanditse amabaruwa y'igihumbi iki wayoboje cyakoze abari abasirimutse bahaga barifotoje udufoto twa yashika yagukunda abakobwa babaga bari gushaka abagabo baratugendana ngo udufoto nka tutatu kavuga ati niyo yaragukunze gafate uzaza uri kuvuga uti kwa Madarina nihe ubabwira uti mu rugo iwacu dufite ibiti bya avoka dufite n'inka yitwa Kibamba urumva noneho tukagira n'amawuwa ameze gutya na gutya urumva uzagize uvuga ati kwa Madarina bafite ibiti bya avoka umukobwa wabo yitwa gutya ati bajya benga n'urwagwa ruryoshye ati niko bambwiye aya akaba ati Madarina wenga urwagwa ati reka tukurangire urumva abo bantu babagaho bagastraburinga muri izo nkundo ariko n'ubundi ntibababuzaga yuko washaka kumuzana i Kigali wamujyana muri hoteli Kiyovu ugataha wenyine ugataha wenyine urumva kandi ntibiyahura urumva sinzi ibi kandi ubu ngubu nibwo bakisesinga ibintu byinshi urubyiruko sinzi ariko njye ntabwo numva ku buryo umuntu agera kuri extent yo ngo ngiye kwiyahura kubera umuntu njye ntabwo mbyumva ntabwo mbyumva ijana ku ijana wenda biterwa no wenda katwubaha amarangamutima kandi no hari kwiyahura abasore cyane ubundi n'abakobwa bajya kwa makuza twayise ubundi ko umukobwa cyane cyane abakobwa bazamukaga barabwo bati turagucunga neza turebe neza kwiyahura uzamukanya nani ugiye gukora iki none umugore w'abasore niwe barimo kwiyahura muri ino minsi umusore yiburira icyizere gute ku buryo yavuga ngo umukobwa umwe niba amukatiye uretse ko uyu nguyu we batari banavuze niba yari yamukatiye bya nyabyo cyangwa se hari ibindi bibazo bari bafitanye abakobwa ko bahari abakobwa barahari baraturuta ubwinshi ni ibibazo rwose ntabwo bino bintu rwose ku bajene wapi se ngiye hari umuntu wankunda akiyahurara cyangwa ngiye hari umuntu
njye nanjye sinumva ko wakwiyahura njyewe yaba ari imibare mike mbibona nk'imibare mike cyane kuko mbona ari n'ikibazo no gutekereza hafi kabisa ntabwo umukobwa yakubiza vizio yo kuzibukira urugo rwawe kuzakora nawe ugatera imbere nk'abandi bose kantu gato oya ni ikibazo tukiri mu bibazo by'inkundo umurusiya yarazi ko ngo abantu babatinya agakobwa ngo kamukunze ageze muri Kenya ibintu biramuhinduka dano umuzungu ukomoka mu Burusiya witwa Alexander ko izina rya Burusiya Serichikov cyangwa Lovkov reka tumwite Lovkov kubera ko afite urukundo rwinshi Alexander Lovkov rero akomeje gusharirirwa n'ubuzima muri Kenya nyuma yo kuryoherwa nabwo igihe gitoya umukobwa mukarangiye akanyobwa birangira amucucuyeho imitungo ye yose yavunikiye mu busore bwe ubu ngubu rero ari kurya ubusaza ari gukora ikiyede umuzungu rero no muntu ngo yari umuherwe ngo yavuye muri mu gihugu cy'Urusiya ngo ari umuntu umeze neza pinga ahembwa mu mafaranga ari muri miliyoni enye kugeza kuri hagati ya miliyoni enye n'eshanu ngo ageze hariya rero akundwa n'umunyakenyakazi ewana acucura utuntu twe twose kugera kuri level aho umusaza n'ifoto arimo kuyibona kuri screen ubu ngubu rwose arimo arakora ikiyede kabisa ni amakuru yaganirije Afrimax ishami ry'icyongereza rwa Afrimax abayize hano igirana programme z'ikinyarwanda n'umugabo rero Trezor twahoze tubivugaho ukuntu wenda abantu barya imitungo y'abandi none twe tuzo mu Rwanda gusa none ndumva abanyakenya bari tayari uyu mugabo rero ibintu by'urushako byaramunaniye cyane kuko yabanje gushakana n'umurusiya kazi bakiri iwabo baranabyarana abana ariko biza kurangira badashobokanye barakuba bahana gatanya hanyuma uyu mugabo aza no kubigiramo ibibazo bitandukanye byo mu mutwe nyuma rero gutandukana n'umugore we uyu mugabo yatangiye kujya mu biyobyabwenge mu rwego rwo kwibagiza ibyo gutandukana n'umugore we bya bindi twavugaga by'amakimbirane yo mu rugo n'ibibazo mu rwego rwo kwibagiza ari umugore wa mbere Alexander yaje kujya atembera mu bihugu bitandukanye kugeza yisanze muri Afrika mu gihugu cya Kenya hamwe mu hantu hari hatuye inshuti ze z'Abarusiya aravatereka ajye kubareba ubwo yari muri iki gihugu rero yaje gusohokera ku mazi ari kumwe n'inshuti ze aza kuhahurira n'umukobwa w'umunyakenyakazi witwa Wanjiru urumva Wanjiru rero barashimanye barebana kana ku mujisho urumva barangije bakora n'ubukwe nk'umugore n'umugabo akoreye ubukwe mu Burusiya ndetse bari naho batura nyuma yo kubyara umwana wabo rero wa mbere umugore yatangiye kwitwara nabi ku mugabo we aho yamusabye ko bava mu Burusiya bagasubira muri Kenya umugabo yaje no kubyemera barimuka koko azana n'ibintu agurisha ibintu bye byose aravuga ati tuje gutura muri Kenya bagurutse muri Kenya bajya gutura mu gace kitwa Ishiara aho bahaguze ubutaka burenga metero kari 100,000 urumva bahubatse inzu y'agatangaza ndetse banatangiye gukora ubuhinzi n'ubworozi kuko batangiriye ku nkoko 500 ihene 20 n'ingurube 20 nyuma yo kumara imyaka mikeya muri ako gace nyamugore yatangiye gutesha umutwe umugabo kugeza aho yikuye mu rugo gusa nyuma yaje kuhagaruka ariko bikomeza kuba bibi kurushaho kuko umugore yigeze no gushaka kumujomba icyuma umugabo si umunyabizazanira byatumye rero Alexander asigara ari umutindi kubera iyo mico mibi y'umugore baje gusaba agatanya maze biba ngombwa ko bagabana imitungo yabo gusa basanze nta mutungo wanditse kuri uyu mugabo kuko umugore yari yamuciye muri humye amwiyandikisha niwe wamwerekaga aho bagura ni nawe wadiringa ibyo bintu byabajya gusinya akavuga ati nabirangije mugabo mwiza nta kibazo urumva yari amufite icyo cyizere Alexander rero byatumye asigara ari umutindi uba mu nzu iciriritse utagira imyenda ndetse no kurya kwe bisaba ko aba yakoze ikiyede mu rwego rwo kureba ko yakomeza kubaho uyu mugabo rero yakuye amaboko mu mifuka yinjira mu mwuga wo guhereza abafundi bo muri Kenya aravuga ati byibuze nayo ngayo nyarye abayeho mu buzima bubi pe Abarusiya niba bagira ambasade hariya bamurebeho
urumva iyo shemu salam arisubiranire yaratandukanye n'inuzi ariko hariya habari micyuho no mu mategeko kuko hano mu Rwanda nubwo bwose wasanga imitungo yose yanditse ku muntu umwe apfa kuba ari umuntu ni keretse niba wenda byari uwo mugore yaragiye abyandika no ku bandi bantu ariko byari byanditse uducya twatwanditse ku mugore nkuko nta mugore nta mugabo ushobora kubwira umugore niyo baba batarasezeranye ubyumve neza niyo baba batarasezeranye ariko babana nk'umugore n'umugabo imyaka ibiri gashira itatu gashira iyo mutandukanye ntago umugore yapfa kugenderaho ugomba kugira ibyo umugenera hari ibyo ugomba kumugenera kuko aba yaramwarabanye mwarafatanyije kugira ibyo mushaka urumva ibyo rero nibyo mbona bitabaye fair mu rwego rw'amategeko ari muri Kenya urumva ariko nyine yihangana ko atari mu Rwanda se wenda ngo bamurenganure mu Rwanda ho ndabizi ko bashaka kuvuga bati inkuru iri kaci reka turebe kuri ministri w'ingabo nawe wakuye n'uruva gusenya muri Slovakia ministri w'intebe ministri w'intebe sorry ntagara w'ingabo yitwa Robert Fico cyangwa se Fico sinzi ukuntu basoma mu gislovake yarashwe mu mutwe no mu gatuza nyuma y'inama ya guverinoma yitabiriye kuri wa gatatu nahaye haya niba baza kwidushyiramo ariko turayivugiramo yego yahise yihutanwa ku bitaro rero kuko yararembye cyane bikaba byabereye hanze y'umurwa mukuru wa Slovakia witwa Bratislava umurwa mukuru uberamo n'udutendo twinshi nkuko ibiro ntaramakuru byitwa Tasle byabitangaje bivugwa ko Fico w'imyaka 59 murabibona uko yarashwe bamwinjiza mu modoka birukanka yarasiwe hanze y'inyubako inama yaberagamo akaraswa amasasa ane ukekwaho kumurasa yahise atabwa muri yombi polisi ikaba yahise ifunga imihanda yose yerekeza aho icyo cyaha cyabereye Vice Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Slovakia witwa Lubos Blaha akaba yemeje aya makuru ahita anategeka ko inteko rusange isubikwa kugeza igihe kitazwi bino bihugu biba byararakaye ubu urupfu rwe turaza kurwumvaho story nyinshi cyane kuko muri Slovakia ni kimwe mu bihugu ubusanga biri muri bijya kugana muri muri ka gace wakita ngo iki muri sovietique ahahoze ari za union sovietique mu Burusiya za Ukraine na za ki zose hari ahoze ahahoze ari mu Burusiya bunini muri union URSS cyangwa se union sovietique union socialiste sovietique ibyo rero ni bivugwa hirya no hino ndumva ari naha ngaha twasoreza hano kuko iminota yo yanatujyanye tuvuze kuri rubyiruko hari igihe twize kuvuga ku rubyiruko rw'i Rwamagana bize gutakamba bavuga ko ninjoro abantu baho bikinga ijoro udukingiriza twabo bakaduhenda bakadushyira ku hejuru none twari tuzibona i Rwamagana mu rugendo rero RBC ikomeje gukora igeze no mu karere ka Nyagatare no basanze na Nyagatare ikibazo ni icyo ngicyo ntago ari Rwamagana gusa mu burasirazuba iyo bwije agakingirizo gatakagura nka senyiza ubwo ariko baba babonye ko abo bantu bafite ubushake cyane ariko se hariya haracyabayo twatuzi abantu banywa bakayayuka tukakanyanga se mbizi neza buriya babona babizi ibi bintu bishobora kuba bifitanye isano niba bakanyweye n'akazuba hariya akazuba karenze ariko ngo n'inshyushyu n'inshyushyu nayo bituma abantu bashyuha inshyushyu buriya ngo ni mbi byahatari reka cyane oya ntukavuge inshyushyu na mitire nayo atera ibibazo aya mitire inshyushyu ishyushye yego nk'aya yandi igikamirwaho cyane wumva niko bavuga mbese ko yinyweye kenshi hari ikibazo yo guteye yerega mfite bitebaraga n'umuntu biriya nibyo abantu bavuga ufite uburyo ukontoringa ubuzima bwawe ariko izo ni mite uze tugiye kuvuga ngo abantu ngo b'Inyagatare nibo banywa inshyushyu nyinshi cyane se kurusha abandi ariko bibaye ari nabyo ubwo se nibo baba babikora cyane kurusha abandi ni Rwamagana ndakeka ntago ari benshi babona iyo nshyushyu ubuse kwangabo karegeye iriya hirya mu bigogwe naho barabishaka cyane wenda ariko ahantu hose nzabaza abashuti bajye bariya abantu bose banywa amata cyane kuriya sometimes barabikora eh